baje cyane urubuto rumaje gufasha benshi ndetse benshi baragurahira cyane ndetse rekumve ko uri umuntu ukomeye cyane kandi uri umuntu utanyeganyezwa wowe ukoresha urubuto ndetse ukanarukunda mu buzima bwawe bwa buri munsi. Watermelon ni urubuto rwiza cyane, urubuto rugizwe na 17% ku ijana bya vitamine A, rukagirwa na 21% ku ijana bya vitamine C ndetse rukagirwa n'imwe ku ijana by'umunyungugu y'ubushobozi bwo gusukura amaraso bungana na 2%. Hanyuma irinda indwara harimo diabete, umutima, asma na hypertension. Hanyuma urubuto rwiza cyane navuga ko ari urubuto rwa watermelon rumaze gufasha abantu benshi cyane mu buryo bwinshi butandukanye, haba mu korohereza uburwayi, mu gukumira indwara ndetse haba no mu buzima busanzwe bwa buri munsi ducamo. Hanyuma ngo uretse urubuto kuba ruzwiho kuba rumara inyota ku bantu benshi bafite umwuma, akenshi ngo barukoresheje bumva babasha guhera ndetse no kugubwa neza, ngo urubuto ngo rwongera n'amazi mu mubiri. Hanyuma ngo wa muntu w'umugabo mu mubiri cyane udafite amazi agirwa inama gukoresha urubuto kenshi gashoboka, kuko ngo bimufasha cyane kuba yagira amazi ahagije mu mubiri. Hanyuma ngo watermelon yongera amazi mu mitsi, hahandi imitsi yacu ikeneye amazi, watermelon rwose ifasha umuntu cyane ku buryo bwiza cyane. Watermelon rero urubuto rwiza ngo rufasha impyiko gukora neza ndetse kandi ngo njya gufasha no mu igogora, ku buryo umuntu ushaka gukora grabezo ngo bitaza kumuvuna abaza kuba ibintu byiza cyane kandi bimworoheye. Usanga benshi bagera hari ahantu bakabangamirwa cyane ndetse bikabugura, ariko ku muntu ukunda gukoresha watermelon ni ibintu byiza cyane ku buryo waba ukomeye. Urubuto rwiza cyane nakubwira watermelon ngo ibashe kuza mu mara, kandi rwose usanga ikugirira neza cyane, ukabaho amara yawe akora neza kandi utekanye ku buryo bwose bushoboka. Ikindi kintu nakubwira kuri watermelon ni uko ifasha abadamu babandi badafite amavangingo cyangwa se ibyo abandi bakunze kwita amazi, kuko abadamu ngo bibagerekera neza bakabasha kubaneza mu mibiri yabo kandi bakabasha kubaka ingo zabo neza. Watermelon ni urubuto nakubwira rwiza cyane, rubasha kugufasha mu buryo bwinshi butandukanye mu buzima bwacu bwa buri munsi, ubuzima ducamo. Iyo watermelon nagushishikariza kuyikoresha cyane kandi kenshi yagashoboka, kuko nta yindi ngaruka, ntabwo ari urubuto rushobora kugugwa nabi, yumva ko warukoresheje neza kandi ari urubuto wakonsumye rwujuje ubuziranenge. Hanyuma ngana ku musozo reka ngushimire cyane wowe uduhe mu gufata umwanya wowe warangiza ukabona nanjye ubuye bakunze iki kiganiro, wagera kuri like warangiza ugakora like nawe utarakora subscribe. Reka ngusabe wowe wakora subscribe ukore no kuzugira kugira ngo ujye mu wa mbere wakira kandi babona ibiganiro byacu kunsi ku munsi, ndetse ukabona mu wa mbere babifungura. Reka nkubwire ngo ibiganiro byacu gutegura nakagaruka umunsi ku munsi, kuko ubona ikiganiro gishyashya cyo nagusaba ni ukugikomeza ukabona nanjye umunsi ku munsi. Nkubwira ko ibyo nzabyishimira cyane. Hanyuma uba ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa se indi nyunganizi izo ari yose, nagusaba kugera muri comment warangiza ukanyandikira. Reka ngusezereho mwifurize amahoro y'Imana, nkubwira ko ibiganiro byacu nakagaruka. Bye, reka dusubire ubutaha.